Mumeze mute? Nizere ko mumeze neza. Muherereye hose ndabasuhuje. Niba uri mushyashya, ari ubwa mbere mbonye, ngo uhaye ikaze kuri Gisele TV Show. Niba uri mushyashya rero, ukaba utarakora subscribe, nagusaba ngo ukore subscribe kugira ngo ujye ubana nanjye mu biganiro nzajya nshyiraho cyangwa se amavideo nzajya nshyiraho. Munsi rero tugiye guteka mushroom, izi bazita oyster mushroom. Oyster mushroom rero ni ibihumyo bya kizungu, apana bya bindi bya kera byimezaga mu ishyamba. Ibintu turi bukoreshe dutegura izi oyster zacu, murazibona ni izi ngizi. Ibi ngibi ni uko zari ziri muri frigo, nta kibazo, ziri fresh. Ni uko zagiye muri frigo zitangira kuzana biriya. Yego, nta kibazo zifite, ziri fresh, zimeze neza, ni nshyashya. Noneho ngiye kubereka ibyo turi bwifashishe duteka oyster zacu. Turakoresha inyanya, muri kuzibona izi ni inyanya ni eshatu, dukoreshe pavuro ebyiri n'igitunguru. Aho tureta turi buze gukoresha tomato paste, wakoresha iyo ari yo yose waba ufite, si ngombwa iyi ngiyi. Dukoreshe onga, dukoreshe na soya sauce dark kugira ngo bize guhinduramo color, bise nk'ibyishimo mu gatoya. Ni gatoya tuhashyiramo gakeya, nawe washyiramo gakeya ushaka ko bihinduka, cyangwa se waba utabishaka nanone ukabireka nta kibazo. Ibi rero nibyo turi bwifashishe dukora duteka izi oyster zacu. Rero tugiye gutangira dukata oyster zacu, wazikata mu buryo uzisha ubishakamo nta kibazo. Gusikata igikurikiyeho ni uko tugiye kuziteka, wakatamo uko ubishaka nta kibazo. Si ngombwa ukata uko ngiye nakase, uko wakata kose nta kintu bitwaye. Zishya ariko forume wazihaye, ariko zikimeze nta gihindutse, zidashwanyaguritse, nta kibazo na kimwe. Rero nawe uzasikata uko ubishaka nta kibazo, ntacyo bitwaye. Urere igikurikiyeho tugiye kuzijyana tuziteke. Nta nubwo zitinda gushya, ni byoroshye bitagoranye. Ni imboga wateka wihuta utiriwe
uvuga ngo biramara amasaha menshi, ngo biratinda, zishya vuba vuba kandi zifite intungamubiri nyinshi kurusha n'inyama. Mujye muzitekera abana n'umuntu mukuru nawe ukeneye izo ntungamubiri kugira ngo twubake neza nyine dufite ubuzima buzira umuze. Reka dutangire duteka. Aha ngaha rero nshyizemo amavuta, ushyiramo makeya, ntabwo ushyiramo amavuta menshi kuko amavuta menshi si meza ku buzima bwacu, sibyo no kutaba meza ubona ibiryo bidateye apeti kuba wabirya ubona amavuta ari hejuru areremba, ntabwo biryoha, ntabwo bituma ugira apeti yo kurya. Rero ntangira nshyiramo puwavuro, njyewe nizo mbanza gushyiramo kuko sinkunda puwavuro zidahiye. Uramutse ukunda puwavuro zidahiye wowe wazishyiramo, umaze gushyiramo ibihumyo. Rero njyewe nizo mbanza kugira ngo zishye, zibanze zimere zivemo ka kantu nyine gasharira ukuntu mbone nshyiremo ibihumyo. Niko njye mbigenza, ndabanza nkazishyiramo gutya, noneho nkaza guhita mpfundikira kugira ngo kaze gushiramo mbone uko nshyiramo mashurumu zanjye cyangwa se ibihumyo zitaje, kugira ngo nujya kurya puwavuro usange irimo iragusharirira. Nyine ko mbikunda, wowe ukunda puwavuro rero idahiye nta kibazo, wayishyiramo nyuma y'ibihumyo nabyo nta kintu bitwaye. Ibirungo umuntu abishyiramo ukabyumva n'uko ateka, ntabwo twese duteka kimwe. Aha ngaha rero zamaze kuba uko mbishaka, ngiye gukurikizaho guhita nshyiramo bya bihumyo byacu cyangwa se oyster mushroom zacu kugira ngo nazo bize gushyana. Uze gushya winje nyine n'ibishya bibe byinje mu munyu mw'imbere, kuko ari igihe ushyiramo nyuma ugasanga ntabwo icyanga mw'imbere uri kucyumva neza, nyine ntabwo wacengeye mu imbere. Shyiramo umunyu mbere kugapfundikira, noneho bikabyara amazi, ayo mazi yakamyemo biba bihiye. Aha ngaha rero amazi yarasa nkaho yakamye atari neza cyane. Aha ngaha tugeze, njyewe mpita nshyiramo ibirungo, bya birungo byose naberetse nibyo ngiye guhita nshyiramo kugira ngo nabyo noneho oyster zacu zize gushya byinjiyemo byacengeyemo, nyine ku buryo urya ukumva zifite icyanga kubera ko ibihumyo biba byinjiyemo imbere neza. Tugiye gutangira dushyiramo ibirungo, ushyiramo uko ubishaka, wahera ku bitunguru, wahera kuri tomato paste, ibyo ari byo byose nta kibazo. Njyewe nshyiramo uko mbyumva, ndahera ku nyanya, inyanya naziburendinze kugira ngo binyihutire gushya vuba, hatanazamo n'iziba zitagize aryo bimfashe kwihuta. Kuriya kuzika tukazitekamo nabyo nta kibazo, byaterwa n'uko ubishaka. Njyewe nahisemo kuziburendinga kugira ngo bishye byihuse. Tugahita dushyiramo soya sauce dark, nabwiye ko ndi bushyiremo gake kugira ngo akabara gahinduke mu gato gusa. Rero nshyizemo gakeya, nshyiramo bitewe n'ukuntu bishaka, uramutse utanayishaka nabwo nta kibazo, ntiwayishyiramo. Nshyiremo ya onga, turangiza ubwo nyine ibirungo washyiramo ibyo ufite byose, washyiramo black pepper, washyiramo oyster sauce, washyiramo byose na byose ibirungo ufite. Tugiye gushyiramo na tomato paste, ibyo ari byose ushaka wabishyiramo pese. Kumbwa ibyo nashyizemo, wowe niba ukunda ibirungo uzabishyiremo, kandi niba utanabikunda uzaziteke nta birimo, nta kibazo, nta kintu byica. Aha rero maze gushyiramo tomato paste, ngiye kuvanga ndangiza mbipfundikire nabyo bishye bicengeremo. Murabona hari ku ruhande ntetse umuceri, niwo ndi burishe. Mukunde kubigenza nyine, ntabwo nari kuwuteka, ndangije guteka amaji mu mwihanga niko uri hariya, niwo ndi burishe umuceri. Aha ngaha rero nari nibagiwe bya bitunguru byanjye,
ngibi ngiye kubishyiramo ariko ntarirarenga, biri bushye nta kibazo. Yego, murabizi n'ibitunguru bibisi turabirya, ntacyo bitwaye, biri buze gushya, ninabyibakiwe. Ahangaha rero mbishyizemo nabyo, ubwo ngiye guhita mbipfundikira, bize gupfundikira bikubitwe na kuka. Nuko nabyo rero bishye, ndangiza nshyiremo utuzi dukeya kugira ngo umuntu ukunze kurisha umuceri, biraryoha, ibiryo biraryoha cyane cyane. Oyster ku bantu mutazizi sinzi, zirahari ku ahantu hose, uramutse unazishaka wanyandikira muri comment nagusubiza aho wazikura. Ahangaha rero ndapfundikira ndindire gatoya, murabona ko byamaze gushya. Igikurikiyeho ni ugushyiramo utuzi dukeya, ubundi hakora agasosi kazo gakeya nyine itari nyinshi, hagushyiramo amazi menshi ntabwo byaryoha. Murabona ukuntu bisa neza, ziraryoha. Oyster ku muntu utazizi ziraryoha, uzazigerageze uziteke uzambwira. Bimaze gushyiramo amazi makeya kugira ngo zize kuza zifite agasosi, murabona ukuntu zisa neza, ziraryoha nshuti. Ni ukuri muzambwire muri comment ukuntu byagenze, ziraryoha cyane pe. Murabona ukuntu zisa neza, zahiye. Ahangaha nyine ni finali, zahiye ni ukuzishya zimeze uko wazikase niko ziba zikimeze, murazibona. Rero mwakoze kubana nanjye, muri ukuntu zisa, mwakoze kubana nanjye. Mwe wakunze iyi video like, kore, share. Niba utaranakora subscribe nayo uyikore, tubashe kuba tunagere kure. Mwakoze kubana nanjye.